bisambu biza gufata ya mikindo kwa kundi bimeze gutya uyitera hariya kuri sima hariya hanze ntabwo ibomagura sima uyitera mu rugo hafi iragara gereveri ushaka kugenda ukayigonga ntawe wagufunga umuzono bari n'intusi wabigonga ibeshye ugende mu Rwanda bakaba ugonga umukino rero ukuntu biza kugenda hari amateka y'umukino amen hari ahantu umuzi wawe umwe muremure uba hasi ushorera hasi hari ahantu uba wicaye ufite fondasiyo ukazamuka ni nk'abana basengewe ni nk'abana bavuye kwa Hana umva hano ni nk'abana bavuye mu cyumba wayoboye inzira ntabwo basaza babiyobewe bahora bavuga ati papa yajyaga dusengera papa iyo yaburaga ibyo kurya yarasengaga papa sinigeze mbona kubitira umugore urushyi nanjye sinzabikora papa ntabwo yigeze agenda ngo arare hariya hanze aze tatuzaniye ibyo kurya yabaga agiye guhaha ntabwo tumuzi izo ngeso kuko yaramucyuye aba nka Zakayo avuga ati byose nabihinduye naremeye ndurira sanga umurimo ari we nta hano si ugiye gucyura ibikuri hano cyura bareba barabishyira mu rugo haleluya data nakubashye uri umugabo w'igamo uri umugabo uruta abandi bagabo twamaze kumenya yuko imbago zacu aho zari zishinze bagiye bazishingura ariko ntabwo dushaka ko bakomeza kuzishingura tureba twasobanukiwe yuko tugomba kujya ku kagezi twasobanukiwe yuko tugomba kwiyiriza ubusa twasobanukiwe yuko tugomba kujya gushakisha amavuta yacu twasobanukiwe yuko tugomba kwagura imbago zacu erega Yabesi waramwaguye yari afite agahinda twaje dufite agahinda twaje dufite amarira ariko reka tuvunjire tugutahane Kristo muhaze imitima yacu jambo ryawe ritubemo ribe muri twebwe rigwiriye ritube ibikuri ritube ingwingiri utwagure udushyire hejuru mwami nyakubahwa kuko turi ku musozi hejuru abantu bose baraturura ntabwo baduhisha ntabwo byavamo ntawadutwikira imitaka ntawadushyiraho intonga oya turashaka kukwamamaza reka tugushyire hejuru icyubahiro kiri cyawe reka ujye ukomerwa amashyi abari uzajya utangirwa abari uzajya uvugirwa impundu abari wowe bazajya bataramira niwe mwami wacu niwe uvuga bikaba niwe utegeka bigakomera niwe urema ingo niwe uzatutahana natwe ugatanga amahoro ahatarari niwe ugenda ugatura mu mitima y'abantu abari barabuze uko babigenza mwami ugashyiraho ngo ndaje nje kubikora uri umwuzuro wacu turagukeneye kugira ngo wuzuze ibyari bicagase ku buzima bwacu turagukeneye abapapa turagukeneye abasore turagukeneye abamama turagukeneye abakobwa mwami ujya wirukana imyazi y'imbyaro mwami utatanze uburere ntabwo twarera turakwinginze kuri aba bana b'abakobwa turakwinginze kuba abasore turakwinginze kuri aba bana batoya bari aha hantu kugira ngo abariho kubaturindira abariho kubana nabo mani uzi kurinda twarakubaye warahabaye intambwe zose wagiye uturinda warahabaye ugendana natwe mu buzima bwacu bwose warahabaye abayisiraheli babura ibyo kurya urabibaha warahabaye babura amazi yo kunywa urayabaha warahabaye mana tugukuye ubwatsi ntawe utagushima ntawe utagukuye haleluya bivuze ngo kuba mu nzu y'abakomeye imyaka 1000 ariko ngo bimurutirwa no kuba mu nzu yawe isaha imwe gusa mu musanga ahantu hatari abantu nubwo ari bakeya hano ariko twabonye hari abantu twabonye ushoboye kubungabunga iyo uvuze biraba wateka bigakomera tangira ryaba ribi ariko isoza rikabamira abantu bashaka kuba batema ibiti abantu bashaka kuba barimo guharira ariko babageza aho bagomba kugera mana babaha imbuto babiye babarinza Yorodani babasimbutsa kiriya cyobo babakuraho inkubi y'amagambo mwana uhagaze hejuru y'amagambo ntabwo utinya amagambo natinze cyane
ijambo rye ramurarangiza nari mwiza yo y'ibyaha arafata arasayura nari mu mwijima mubegere mugende buri muntu amubakira nari mwisayo y'ibyaha arafata nari mu mwijima ukomeye none aramurikira nari mwisayo y'ibyaha arafata nari mu mwijima ukomeye none aramurikira nari mwisayo y'ibyaha arafata arasayura nari mu mwijima kira natinze cyane kwitaba Yesu wamamaga muririmbe mwebwe mutamwagirwa ari mwiza Yesu nari mwisayo y'ibyaha arafata arasayura nari mu mwijima ukomeye none aramurikira twashoje ari uwo batagezeho reka dusenge nari mwiza abakozi b'Imana muzamure isengesho mu guhora ubwoko bw'Imana kandi arafata arasayura nari mu mwijima ukomeye none aramurikira nari mwiza yo y'ibyaha arafata amaraso yawe Yesu Imana ibohora je vais établir benesta ala forde de sango bene foya Yesu tura de Jésus mia turimo tubegiye bagiye mu nzira batakabwiye kugendamo bakoze ibyangwa n'amaso yabo batangira turabinejeje imyanya bose amaraso yabo turasenze imbabazi zawe ziriye kugira
gitabo cy'abarimuka bandikwe mu gitabo cy'abaragwa mu bwami bwawe bwera ijambo ryawe ribwira neza cyane rirangira ngo hahirwa umuntu udakurikiza imigambi y'ababi ngo kandi uyu muntu ntahagarare mu nzira y'abanyabyaha aba bana bawe rero tubasabiye imbabazi ikiganza cyawe Kristo cy'imbabazi kiza gikora ku buzima bwabo uyu mwanya bongera bakirwe Imana imbabazi zawe zigera n'ibyo Yesu yabaye kandi mbizi neza yuko iyo umuntu aje imbere yawe utamubona urubanza isengesho ry'umunyabyaha uyu mwanya Kristo bazakira imbabazi zawe nyamara isengesho basenga rimumu baguhumura neza imbere odiwe zombe tayo manda uyu mwanya Kristo bakezwa n'amaraso yawe nyamara Kristo mwiza kandi byatabiriza ibyabatwazaga igitugu bikabasubiza mu byaha guhera uyu munsi bashyira imbaraga zo kunesha ibyabatwazaga igitugu zikabajyana mu isaro y'ibyaha guhera uyu munsi bashyira imbaraga zo gukomeza urugendo rwawe iki cyadutandukanya n'urukundo rwawe iki cyadutandukanya n'urukundo iki cyadutandukanya n'urukundo rwawe iki cyadutandukanya n'urukundo rwawe iki cyadutandukanya n'urukundo rwawe Yesu urupfu se oya ubukene oya uburwayi se oya barusa oya ubufugi se oya zibanira nawe zibanira nawe akaranga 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 zibanira nawe Yego
Imana we yewe bakobwa we Imana y'abarinzi uyishimire namwe Imana yabanye namwe uyishimire Mana yewe Mana we uzikurinda Mana we yewe Mana we uzikurinda Mana we yewe Jehova we uzikurinda Gitare we uzikurinda Mesiya we uzikurinda we
nanjye nasibutse nakoze mana we mana we nagize neza ndayahabaye na Jehova we ndayakoze nagize neza mana we ndagukunda ndayahabaye imvura nyinshi mana we Many the style God. Agiye gutambira Imana mu minota ingahe? Vanessa sifite. Amen. Haleluya. Amen. Wa Dawidi yaratambye umwitero wugira guterura. Umugore aramubwira ngo mugabo wanjye ko dushakanye ejo bundi. Ese none husaze gute? Ariko uyu mugore ntabwo yarazi password itumye Dawidi agira gute atambira Imana. Ushobora gutambira Imana kubw'ikibazo wazanye hanga. Iyerika itivuga ngo shinji. Nshingiye jya Uwiteka ndirahiye ikibazo waba ufite gise gute uzikurinda mana we uzikurinda amasi yonyine eyenge babyeyi tuyikomere amasi tugiye guca uzikurinda Jésus est fort, préfère God. Jésus est fort, man. Ah, Jésus est fort, man, God. Ah, là, Jésus mon. Amen, la grâce. Jésus est fort, man, God. Levez Jésus, man, God. Amina, Yesu tura kude finance. Many the style God. Yeah, il est fort, Jésus.
Mana nenevo. Urakoze papa, Jésus meni God. Maini de fort Jésus elevo. Ndakunde meni God. Ai de fort meni God Jésus. Uriza uverema sabagushaka. Jude fine God Jésus. Uruiteka ni Jésus nanda. Meni God Jésus urashobore. Uri mwari mu ntamba. Biri amashimu kare upfukamirwa. Verema sabagushaka. Yego. Ai de fort meni God. Jésus de fort meni God. C'est fort. Ai de fort meni. Ndakumva Shekura boneja. bari mu ntamba y'indiro Pole pole bari. Jésus meni God define God Jésus. I define Pour God. défaire. Imana kubera edefome umwana yego meni God kwa imirimo n'ibitangaza hagati muri twe wigaragaze nk'Imana chinde fameni God ucinzira ho zitari bere masomo ni mama bere masago gukene kumanywa n'ijoro ibendera ry'utsinze riganze hano hantu papa tugaye karibu ganza fameni God gukura umwamuri gikoma ngoma fameni uzaha abantu inkoni mu gihe cy'ubunyarari kugira babashe kudefininga kugira babashe kunyeranyereza papa iyo umuntu afite inkoni ntagagwa yego meni datanivo dusengera umwana wa Imana Ngozi karajya kurumwa bendera ryari zamuke kuri we Mana natuduhe kumva no kumvira nuko wabaganza hano hantu you best in for many God Jesus and for many God and for many God and for many God ruiteka ni ryo sina ryawe buri Mana agakiza ka buri Mana injinja bisima enede stein for girinda bitanga Mana reka dukomere Imana yacu amashi kwicara bakiza kuri Imana ni karibu meni dostani God asante na haya bude besifai asante lozezi mimi amina ahangaha ntabazimu bahari amen bwana Yesu asifiwe amen haleluya amen hanyuma ngiye kuvuga Imana mu minota ingahe unyemerere ufashwe haleluya amen kuko byakanga byakunda ahari uyu munsi ari wo munsi wa nyuma tubona yego cyangwa nanjye ari wo munsi wa mbere ugize gute umbona ariko ratandagira ngo nkubwire Yesu bwana Yesu asifiwe amen ushobora kuba waragiye gusenga akanyarira cyangwa ukajya cyahera cyangwa ukagenda mbese kizabonwa cyangwa ukajya ishiru cyangwa ukajya konvesho ariko Imana data ikavuga ngo kuri iyi tariki ya 11 sibyo uyu munsi ugomba kuba uri hano ukaza gusenga ukumva ijambo ry'Imana merci yivugira imbere ya Bwana sasifiwe amina haleluya amina haleluya amina haleluya amina basi ngicyo basabye inkunga basabye munyihereza izo zamina nizo haleluya haleluya ntabwo ndabyumva neza maduhanye murabizi uranzi rero aya maguru muyame w'ikibuga kuko buriya mbere hari abantu tuzirana haleluya amen mbere yuko nambaza kuvuga ndashimira ubuyobozi cyangwa umuyobozi wa gahunda ongera icyizere bakamera ibyo mwanya ndashimira n'umubyeyi wawe muri ubu buryo nakeka n'ubuyobozi Imana ibambere umugisha amen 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 ndashimira namwe gute mwese
yemeye ko mwagira icyizere tukabasha kuba twaganira ku magambo y'Imana. Imana ibaho umugisha. Hanyuma amazina ku batanzi cyangwa ku baje yarangije kwivuga amazina niko ndayishimiye Diane Merci nkaba ndi umusore shima Imana. Isiri imbere Yesu nabe bwigiriza izina nanjye nzarabanga. Amen. Ako kana. Haleluya. Narimbuze ngo mu minsi iri hehe? Hanyuma mu rugo iwacu ni mu karere ka Rusizi. Bwana Yesu asifiwe. Iwacu yatangiye kuvuga ijambo ry'Imana ehera ku buhamya. Nanjye narimbuze ngiye guhera ku buhamya. Ariko haleluya. Ariko haleluya. Ariko haleluya. Ariko haleluya. Abayo kubikofi ya Yesu haleluya. Ndakabuza ababayo kubikofi ya Yesu haleluya. Hallelujah, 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 hallelujah. Tumutunge ibiganza ngimani mu aho narinuye ntabwo Yesu yanyituye we ntabwo ari wo ngituye